Haleluya, haleluya, ndabashuhuje bene data bashiki bacu aho muri hose, kandi mbahaye ikaze mu kanya keza ko gusangira ibyanditswe byera. Ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana tubona mu gitabo cya Yohana igice cyaho cya 15 umurongo wa 14. Hari amagambo avuga ngo muri inshuti zanjye nimukora ibyo mbategeka. Dusome nanone mu gitabo cy'ibyo ku ngoma ibice 20 umurongo wa 6. Arasenga tuwiteka mana y'abasogokuruza bacu, ese si wowe Mana yo mu ijuru, kandi si wowe utegeka abami bose b'abanyamahanga? Mu kuboko kwawe harimo ububasha n'imbaraga bituma nta wagutanga imbere. Mana yacu, si wowe wirukanye abaturage bari muri iki gihugu imbere y'ubwoko bwawe bw'Abisirayeli, ukagiha urubyaro rw'inshuti yawe Aburahamu ngo kibe icyabo iteka ryose, maze bakakibamo kandi bakabubakiyemo izina ryawe ubuturo, bagasenga bati nitugerwaho n'ibyago, ari inkota cyangwa igihano cyangwa mugiga ndetse n'inzara, tuzajya duhagarara imbere y'iyi nzu n'imbere yawe, kuko izina ryawe riri muri iyi nzu. Tugutakambire uko tuzaba tubabaye, nawe uzumva tabari. Nagira ngo tuganire ku ntego ivuga ngo umumaro wo kuba inshuti y'Imana. Umumaro wo kuba inshuti y'Imana. Imana ni inshuti nziza. Nkuko tubizi, inshuti ni umuntu w'ingirakamaro cyane mu buzima, ndetse abanyarwanda baravugaga ngo inshuti uyibona mu byago. Imana rero iyo ni inshuti kandi cyane. Imana igira urukundo rwinshi kandi irakundana. Iyo usomye ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Imigani igice cya 8:17 baravuga ngo nkunda bankunda kandi abanshakana umwete bazambona. Imana iyo uyishatseho ubucuti ikubera inshuti nziza, ukabigiriraho cyangwa se ukabiboneramo umumaro mwinshi. Dusomye inkuru iyo mu isezerano rya kera, dusomye mu gitabo cy'ibyo ku ngoma cya 2 ibice 20. Hatubwiye ko Imana yari ifite inshuti yitwa Aburahamu. Mu isengesho umwami Yehoshafati, umwami w'Abayuda, yasenze igihe bari batewe, yibukije Imana ko igihugu barimo, igihugu cya Isirayeli, ari igihugu Imana yahaye inshuti yayo. Urumva umumaro wa mbere, Imana iguha igihugu. Imana yahaye Aburahamu igihugu n'urubyaro rwe rw'iteka ryose. Imana yabahaye igihugu, irakibaha. Murabizi ukuntu Abisirayeli babonye Kanani. Ni igihugu Imana yabihereye igiha Aburahamu n'urubyaro rwe iteka ryose. Ariko ngo nuko yari inshuti yayo. Aburahamu yabaye inshuti y'Imana mu by'ukuri. Iyo usomye ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Itangiriro 12, Imana imuhamagara, Aburahamu yitabye umuhamagaro w'Imana, arayikurikira, ngagenda akurikiye Imana. Imana ibona mu by'ukuri abaye inshuti, abaye uwo kwizerwa. Aburahamu aba uwo kwizerwa. Iyo usomye mu bice 15, Imana yaramusanze mu bihe yari afite ibibazo, ari mu bigeragezo bikomeye. Imana yaramusanze iramubwira ngo witinya Aburahamu, ni jye ngabo igukingira. Bishatse kuvuga ko iyo uri inshuti y'Imana, niyo uciye mu bihe bikomeye, Imana ibiri kumwe nawe, igenda igukomeza, igenda iganira nawe, igenda iguhumuriza. Ni ikintu gikomeye cyane. Ubundi isi abantu bayicamo, kandi isi igira imibabaro, igira ibibazo, kuko isi isimburanwa n'ibihe by'umwijima n'ibihe by'umucyo. Ariko icyiza cyo kuba inshuti y'Imana nuko no mu gihe cy'ijoro Imana igusura, Imana igusanga, Imana ikavugana nawe. Hano mu bice 15 ubona ko Aburahamu yari atangiye kugira ubwoba, arimo yibaza ngo aratinya. Imana iramusanga iramubwira ngo Aburahamu witinya. Kuba rero inshuti y'Imana, ibyiza byo kuba inshuti y'Imana, Imana iraguhumuriza, Imana ikuba hafi. Imana niko muri ibyo yavuze ngo amba hafi ndetse buri munsi, kandi ajyandamira muri ibyo byose. Iyo uri inshuti y'Imana, Imana ikuba hafi, ikakuramira, Imana ikagufasha mu byo utakwishoboza. Iyo bavuga umufasha mu isezerano rishya, Yesu avuga umufasha azasigira abigishwa be cyangwa se azaha abigishwa be, mu Kigiriki bavuga ngo paradetos. Paradetos
ni umuntu uba hafi y'undi kugira ngo amufashe mu bihe bikomeye. Ni umuntu uhamagarirwa kuba hafi y'undi kugira ngo ajye amufasha mu bihe bikomeye. Imana rero ni inshuti nziza iba hafi y'abantu mu bihe bikomeye. Zaburi ya 46 iravuga ngo Imana ni ubuhungiro bwacu, imbaraga zacu, umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Abanyarwanda baravuze ngo inshuti uyibona mu byago. Imana rero ni inshuti nziza ubona mu bihe bikomeye, mu bihe bikomeye, mu bihe bikomeye. 15 Itangiriro harabitubwira neza. Aburahamu atangiye kwiheba, atangiye gutinya. Imana iramubwira ngo witinya, uzagororerwa ingororano ikomeye. Ibyiza byo kuba inshuti y'Imana rero ni uko Imana ikuba hafi mu bihe bikomeye. Iyo dusomye nanone Itangiriro igice cya 17 haravuga ngo Aburahamu ashaje ageze mu myaka 99, Uwiteka aramubonekera aramubwira ati ni jye Imana ishobora byose, ujye ugendera imbere yanjye kandi utungane rwose, nanjye ndasezerana nawe isezerano, nzakugwiza, nzaba Imana yanyu, wowe n'urubyaro ruzakurikiraho. Icyo nshaka kuvuga ni iki? Nuko Imana yongeye kuza iramusanga iramubwira ngo ndi Imana ishobora byose, ndi Imana ishobora byose. El Shaddai bisobanura Imana ishobora byose. Inshuti rero, inshuti y'Imana, Imana yiyereka mu bihe bikomeye, mu gihe umuntu yibaza ngo mbese na bino birashoboka, niba ngibi birashoboka. Iyo uri inshuti y'Imana, Imana irakubwira ngo ndi Imana ishobora byose. Mu bice 18 Imana yaramusuye, Imana yaje mu rugo rwe. Iyo uri inshuti y'Imana, Imana iragusura, Imana ivugana nawe, Imana irakwiyereka. Imana yamusanze mu gihe yari afite imyaka hafi 99. Imana iramubwira ngo ngiye kukumara umubabaro, ngiye kuguha umunezero, ngiye kukuzanira isaka mu rugo rwawe, ngiye kuzana ibitwenge mu rugo rwawe. Iyo uri inshuti y'Imana, Imana ishobora kurema ibitwenge iwawe ikaharema ibitwenge nk'uko yabiremye kwa Aburahamu na Sara. Yabaye umwana witwa Isaka, bisobanura ko ari uguseka, ari ibitwenge. Iyo uri inshuti y'Imana, Imana ikuremera ibitwenge. Mu isezerano rishya Yesu yagize inshuti, nta nubwo ari nyinshi, ko buriya Yesu inshuti, ko ubundi Yesu kugira ngo mube inshuti abanza akakureba mu mutima. Ubundi mu isi hari inshuti ziryarya, zishobora kuryarya abantu, umuntu akagira ngo ni inshuti ye, ariko ugasanga siyo. Kenshi izo zinacumuza abantu, umuntu akavuga ati burya kanaka sinari muzi. Kugira ngo rero ube inshuti na Yesu yabanzaga kukureba, ko ijambo ry'Imana muri Yohana igice cyaho cya 2:24 haravuga ngo ntiyagombaga kubwirwa iby'abantu kuko ubwe yari azi ibibabamo. Mu nshuti rero Yesu yari afite, nubwo zari nkeya, harimo uwitwa Yohana intumwa, mwene Zebedayo, umugabo mwiza cyane wakundaga kuba mu gituza cya Yesu. Yabaye inshuti ya Yesu cyane kurusha n'intumwa zose. Yabaye inshuti n'ikimenyimenyi. Umunsi Yesu ari ku musaraba niwe Yesu yasigiye nyina. Urumva ko yari inshuti cyane. Mu butumwa bwiza mu bice 19 bya Yohana umurongo wa 25 gukomeza atugaragariza ko yamusigiye nyina. Yari inshuti rero, aho asigira umukecuru we akamusigira Yohana, bari inshuti. Uyu rero Yohana yaje kugira umumaro, byamugiriye umumaro ukomeye cyane. Igihe cyarageze yisanga Ipatimo mu byahisho Yohana igice cya mbere uhereye ku murongo waho w'9 haravuga ngo jyewe Yohana mwene so musangiye amakuba n'ubwami no kwihangana bari muri Kristo, nari ku kirwa cy'Ipatimo bampora guhamya kwa Yesu n'ijambo ry'Imana. Ku munsi w'umwami nari mu mwuka. Uyu mugabo witwa Yohana yagiye Ipatimo, ariko kuko yari inshuti y'Imana, Yesu yamusanze ni Ipatimo. Ibyiza byo kuba inshuti rero y'Imana nuko Imana igusanga ni Ipatimo. Yohana yari ahari, ari ahantu yihebye, ari ahantu yibaza. Bavuga ko yibazaga ku bintu bitatu. Cya mbere yibajije kuri Yesu nabaye mu gituza cye, Yesu nakoreye, Yesu amwibazaho. Ariko Yesu ni inshuti nziza. Bibiliya tubwira ko ahindukiye kureba ijwi ry'uwavuganaga nawe,
yabonye usa n'umwana w'umuntu ahagaze hagati y'ibitereko by'amatabaza birindwi by'izahabu, amubonye amwikubita imbere nk'upfuye, amushyiraho ukuboko kw'iburyo amubwira ngo witinya, ndi uwa mbere nkaba ndi n'uw'imperuka. Yesu ni inshuti igusanga ni Patimo. Icya kabiri, uyu mugabo ngo yibazaga no ku ntumwa. Intumwa zose zari zarapfuye, zarazize akarengane, zarazize ubutumwa bwiza, ariko mu kanya gato arimo yibaza, Yesu yamuzaniye igisubizo ako kanya. Mu Byahishuwe ibice 9 ngo yabonye bahagaze imbere y'intebe y'Imana barimo bayihimbaza. Bavuga ko nanone yibajije kuri Yerusalemu, yakundaga Yerusalemu ko yahavuze ubutumwa, bakurikirije ibirema, bahakoze umurimo ukomeye, ariko Yesu amumara agahinda, amwereka Yerusalemu nshya. Mu Byahishuwe Yohana ibice 21 ngo mbona Yerusalemu nshya, mbona urembo rwera Yerusalemu rumanuka ruza. Imana imumara umubabaro w'ibyo yibazaga byose. Yesu rero ni inshuti nziza ishobora kugusanga ahantu uri ikakumara umubabaro. Ndagira ngo mu nshuti ufite, Yesu abo wa mbere. Yesu abo wa mbere ni inshuti ibana nawe mu bihe bikomeye. Ni inshuti, hari n'ahantu azabana nawe ndetse hakomeye cyane. Muri ibyo yaravuze ngo no mu ipfa ryanjye iryo zina rizampumuriza. Yesu, abantu bashobora kugira inshuti, ariko mu rupfu burya ntabwo mujyana. Ushobora kuba ufite inshuti ari umudamu wawe, cyangwa se ari umwana, cyangwa se ari uwo wahaye akazi, ari uwo wishyuriye minerivare, ariko ahantu mutazajyana mu rupfu. Yesu niwe mujyana mu rupfu wenyine, mu rupfu. Ni inshuti munajyana no mu rupfu. Rero Bibiliya yavuze ngo kugira ngo ube inshuti ya Yesu ni ukumwumvira, ni ugukora ibyo ashaka. Ngo muri inshuti zanjye nimukora. Mwene data, ndagira ngo winjire mu gukora iby'Imana ishaka. Kandi iby'Imana ishaka ni uko wizera Yesu, ukamwizera, mukaba inshuti, akakweza, ukaba icyaremwe gishya, ubundi ukaba inshuti ya Yesu, nawe azakugirira neza. Uyu Yohana yabonye Yesu mu buryo bukomeye. Byarangiye amuhaye indi misiyo, amuha misiyo kujya kuvuga ubutumwa bwiza. Amateka agaragaza ko Yohana yashaje neza. Rero nubwo Yohana byamugoye kuba inshuti ya Yesu, byaramuvunnye, twabonye ko no ku musaraba ariwe wari uhari wenyine, abandi bagiye. Nubwo byamuvunnye, ariko Yesu ni inshuti izirikana, ni inshuti izirikana urukundo mwakundanye. Rero kundana na Yesu niwe inshuti nziza. Hari abantu usanga barihaye kwanga Yesu, umuntu akanga Yesu ngo kuko afite idini ritemera Yesu. Uri muri hemukira ngo rwose ngo umugabo wanjye ngo yabibona nabi, ngo mfite umugabo ngo utemera Yesu, ngo idini yacu ngo Yesu ntimwemera. Nyamara uri muri hemukira, kuko umunsi uzajya ku gise nta wundi muntu ntabwo uzajyana n'idini. Umunsi uzajya urupfu rurimo rukwakira, ntabwo idini muzajyana, uwo muzaba muri kumwe ni Yesu. Byiza rero nuko wabana na Yesu hakiri kare, kandi Yesu ubana nawe kare. Hari abantu bajye bababeshya, bakababeshya ko ati nupfa tuzamukwingingira gukunde mu inshuti, yenda kwakire. Nubwo waba ufite nde, nta muntu n'umwe ushobora kugufata ngo akunge na Yesu warapfuye. Ntabwo bikunda. Ugomba kwitegurira hakiri kare, ugategura ubucuti bwawe na Yesu. Mu gusoza rero, nkwifurije kuba inshuti y'Imana, nkwifurije kuba inshuti ya Yesu. Yesu ni inshuti nziza. Usengere, kandi Imana yiteguye kugufasha. Wowe no guhindura gusa, no guhindura ugasanga Yesu ni umugabo ugira urukundo, kandi iyo umukunze nawe aragukunda akakwiyereka. Mana yacu, turagushimira kubwira ijambo, kandi iri jambo rikomeze abaryumvise, ubongerere ubwenge no guhishurirwa byinshi ntavuze mu ijambo ryawe, kubwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen.